abavuye cyangwa bahinduriwe imirimo n'abatahawe indi buriya irahari irabategereje. Birahinduka gusa ariko ntabwo birangirira aho ngaho, niko bikwiriye kumvikana. Abanyarwanda ni benshi twifuza ko bagira uruhare rutandukanye mu gukorera igihugu cyabo, kandi ibintu bizajya bihora bihinduka, usibye jye mwananiye gusa mwanze kumpindura. Ndashaka guhinduka nanjye ariko mukanga, ubwo nanjye igihe cyanjye kizagera. Ku bamaze kurahira rero, barahiriza inshingano bahawe, ndetse n'abari bari mu nshingano zitandukanye bategereje izindi bazabona. Nagira ngo mpere ku kuvuga ko izi nshingano zifite uburemere butandukanye. Icya mbere, zihera ku bushobozi cyangwa ku bumenyi cyangwa ku bushake bw'abantu. Ugomba kugira ubushake, ugomba no kumenya icyo ugiye gukora, ugomba no kukigirira ubushobozi. Hari bimwe abantu bashobora gukora, tuvuge abahawe imirimo, bahawe imirimo runaka, ndetse byahereye ko abantu babonye ko muri wowe hari ubwo bushobozi. Ibyo ni ibituruka hanze, ariko uko uzabikora n'ubushake ubikorana n'imyumvire ubikorana ko ako kazi karenze wowe gusa, kareba igihugu cyose, ibyo ntibyoroshye kugira ngo bituruke hanze mu baguhaye izo nshingano. Ni wowe birimo. Uko ubikoresha uhereye ku bikurimo, ibyo ni ibyawe rwose. Abantu bakwigisha, bakwibutsa, babwiriza, bakwegera ibyo byose, ariko iyo bitakurimo ngo ubyumve ibijyanye n'izo nshingano biri muri wowe, akazi ntabwo gashobora kugenda neza. Niyo wakwibutswa inshuro zingahe, niyo wakubitwa imijugujugu kangahe, niyo wagira uti, ibikurimo utabivanamo ngo ubikoreshe kubera ko bishingiye ku myumvire yawe n'ubushake bwawe, akazi ntikagenda neza. Impamvu rero nayo mbivuga, u Rwanda rwacu, aba banyarwanda batureba bakatubonamo byinshi, bakwiye no kutugirira icyizere ku bibazo bafite bahangana nabyo buri munsi,
tugiye kubafasha kubikemura. U Rwanda rufite imiterere yarwo, hari aho rusa n'ibindi bihugu cyane ibya Afurika, ariko hari n'aho dutandukaniye n'ibindi bihugu, byaba n'ibya Afurika byaba n'iby'ahandi hose. Dufite amateka yacu, dufite umuco wacu, dufite kamere yacu duheraho, dufite n'ibindi dusangiye n'Abanyafurika navugaga. Iyo ubona u Rwanda naho ruva naho rujya cyangwa aho ruri ubu ngubu, buri munsi tuvuga amajyambere, atera imbere nibyo. Hari abandi bateye imbere. Kuki abandi bateye imbere tugasigara? Kuki twasigaye inyuma? Hari impamvu ishingiye no ku kuntu dutandukanye. Ubundi iyo tutaza kuba dutandukanye bigeze aho, natwe tuba duteye imbere. Ariko impamvu ni iyihe? Impamvu ni amateka, impamvu ni imikorere, impamvu hari ibyo ntari bujyemo bitaza kumvikana nabi, ariko tugomba gukosora byanze bikunze. Ndetse no muri twe twicaye aha n'abandi handi, ari n'ushobora kwibaza atari ko twabikosora dute? Hari abihebye barekuye, bazi ko Abanyarwanda, Abanyafurika tugomba kuba turi aho, turi abakene, turi mu mwiryane, hanyuma kandi hari abazaza kudukiza. Abazaza kudukiza ntabwo mvuga babandi mwirirwa musenga mutegereje bazabakiza, bamwe batuyobora twese, ntabwo ari byo mvuga. Gusanga abantu bari aho bategereje abazabakiza ari abantu nkabo, nicyo mvuga, nicyo kibazo cya mbere. Ubundi iyo mico ya savior mentality tukazaba tuzakizwa n'abantu bicaranye natwe hano, abatumirwa, abo twita partners. Ibyo nicyo kibazo cya mbere tugomba kwivanamo, ko twicara, ko tubaye aha muri iki gihugu cyacu, tugahera kuri twe ibyo dushoboye tukabikora uko dushoboye, ukabikora uzi aho uva, uzi n'aho ujya, uzi n'aho ushaka kujya. Abo bandi bafasha, iyo bagufashije uri mu nzira ugenda ugana aho ushaka kujya, nibwo bigira akamaro. Ariko ntabwo bazaguterura ngo bagutereke aho ushaka kujya, nta nubwo babishaka niba mutari mubizi. Ntibabishaka, ntibabikeneye, ahubwo ugumye aho ngaho ni mu nyungu zabo. Twe rero Abanyarwanda, Abanyafurika tukicaraho tukadamarara, tugategereza ko hari abazaza kuducungura. Kandi ntiwabonye ko
n'abariya tuzi muri za Bibiliya n'abandi bazaducungura bafite uko basa kwabo kutari nkatwe, ntabwo mwari mubizi, murerekwa ariko ntimubona. Ibyo rero ni ikinyoma. Umwicara ubwo muhabwe izo nshingano, mwazijyamo mugakora neza, mwazijyamo mugakora nabi, mwazijyamo mwinuba, ukavuga uti kuki bangiza iki, batangiza iki, abasigaye hanze bavuze bati ariko kuki batoranyije kanaka igihe ntibampitemo. Ibyo byose jya ubikora wibuka ngo uri ubusa igihe twese tutivanyemo uwo muco wo kutumva inshingano ituri imbere, icyo dukwiriye, agaciro dukwiriye kwiha mbere y'uko dutegereza ko hari undi wakaduha. Uri ubusa. Ariko hari n'abo kuba ubusa bitagize icyo bitwaye, ni naho bihera. Hari abo kuba ubusa, guhora usabiriza, guhora ukubitwa inkoni za buri munsi ngo ntiwagenjeje uko undi yabishakaga, hari abo bitagize icyo bitwaye. Kuko niba abandi navugaga bihebye, bava ku icyo bakwiriye kuba bari cyo, bategereza icyo abandi babagenera. Byo ntabwo ari byo, ntabwo ari byo. Ntibyabaye by'imyaka 100 ishize kugeza ubu, ntibizaba byo guhera ubu n'indi myaka 100 iri imbere, ntibishobora kubaho. Niyo umuntu abivuga atya rero, ikibabaje ni uko ku mpande zombi ari twebwe turi aho ngaho hakwiriye gukosorwa, ari bariya nabo batugenza uko ukwiriye gukosorwa. Bose twese hamwe turi kimwe, binyura mu gutwi kumwe bigahita mu kundi, bikakomeza uko byabaye imyaka yose ishize. Ndabivugira, nzahora mbisubiramo, tugomba kubisubiramo. Ndabibwira mwebwe abayobozi muri hamwe bafashe inshingano zo kuyobora. Niba mutabyumva, ubu nababwira ko turi mu ibasi tutazi n'aho ijya. Turi muri bisi, ufite umushoferi uyobora, adakora agisida, ariko abari mu bisi ntibazi aho bajya. Niko bigenda iyo abayobozi ibyo batabyumva. Duhora tugenda tuzunguruke muri iyo bisi, twisange aho twaturutse, aho twahereye urugendo. Abantu ntibavamo bavuga ngo twagarutse hahandi. Ubwo bamaze amasaha angahe bagenda mu bisi, bajya gusohokamo bagasanga bari aho batangiriye. Niko ari u Rwanda, ari Afurika, imiterere yacu, imikorere yacu, imyumvire yacu tutivanamo ngo hindura ibigomba guhinduka. Niko bigenda. Kandi hari ingero nyinshi zikwiriye kuba zitwigisha, zikwiriye kuba zadushyiramo
simvuze uburakari bundi, ndavuga uburakari bw'imbaraga abantu bari kwiye kuba bakoresha kugira ngo tuve aho ngaho. Ingero zirahari buri munsi, umunsi ku wundi, umunsi ku wundi, umunsi ku wundi. Umunsi w'amateka yacu, imyaka 31 tumaze, naho tuvuye, ababigizemo uruhare bandi batari abanyarwanda, aho uyu munsi baza bakabwira abantu ko the victims are now the perpetrators. Barangiza babigizemo uruhare, barabirebereye, barangiza bakazana amasomo ku kwigisha uko ukwiriye kubaho. Bakazana amasomo kwigisha demokarasi. Nabwo ntibe demokarasi gusa, kitwa bagashaka benshi liberal democracy. Liberal democracy ngiye ko hina mu magambo make ni ukubwira ngo no muri ubwo bukene bwawe bwose no mu ko wabaye, ibereho uko ushaka, niyo kwaba kukwica, ureke n'undi abeho uko ashaka, niyo kwaba kumwica, niyo mwese kwaba kubica. Nicyo bivuze. Bakaza kubikwigishaga, barangiza kaza kukubwira uburenganzira bw'ikiremwa muntu. Muri mwebwe nimumbwire utazi ikiremwa muntu ninde? Aho ugomba kuba muri n'abaswa wenda. Aho bahereye babibigisha imyaka igiye kugera 100, n'ubu ntimurabifata. Wahora wigishwa usubirirwamo icyo, ariko se ikiremwa muntu ninde? Wowe nturicyo nk'uko n'undi akiriye. Ubu ukubwira ni ikiremwa muntu, nawe uri ikiremwa muntu. Unless people think we are dumb, we just have no capacity to think or to act upon what we think and what we must do. The kind of disrespect that people, Rwandans, Africans, experience on a daily basis is staggering. But on the other hand, I don't entirely blame other people. We have a responsibility. Why don't we just reject it? What do you lack to reject it and raise questions you must raise about yourself first, but also about others? I can't quarrel with you just because you've been coming around and giving me lectures without blaming myself for committedly listening to you and going by what you are telling me that I know. And it is as if we are going to do what is right because we have been instructed to do so. I mean, you must be having, you Africans, you Rwandans, you must be having problems to accept that. And for years. And even then, that is reflected on the way you go about your responsibilities, including these ones you have been sworn in for.
It's as if you are doing it for other people other than yourselves and your people. How? Well, in the civilized world we find ourselves today, you don't fight over anything and everything every day. You choose your fights. But you must choose the fights. They are there. There are the fights you must fight. Unless you have no purpose, you have no meaning attached to the responsibilities you have and what you owe yourself. You see this every day. So, in short, hear what I'm talking about. The mindset must change. We can't be the same Rwandans, the same Africans we were 100 years ago, 50 years ago. We can't. And what I have tried to do when you look at this cabinet, that's what I've been trying even in the past cabinets, especially the recent ones. You people, I think I'm the oldest in the cabinet. Most of you have 30s, 40s, and it is for a purpose. It is for a purpose of saying, you young people, are you going to grow through this world like some of us, the old ones, did, and didn't change much that was necessary? You really can't find it in yourselves, you young people?